Yes, reka nongere musuze kandi mwani ikaze wo mukunzi wa Chidema kudukurikira musi ku munsi. Reka nkubwire ngo urubuga cyo rwose rwamaze gukanda subscribe ngubutsa nawe utari wayikora kuyikora kandi kugira ngo igihe cyose uzadishyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro najye ubashwe wakibona mu bwa mbere, ndetse kandi turusheho no kujya tubona Atandukanye gatanu mu makuru yose ndetse n'ibiganiro bitandukanye bitambuka nga kuri Plakative. None ari n'ubundi ongere nyemerere unize umwanya w'umutso cyane muturamburire hamwe izipazi z'amakuru mashya n'ubundi na makuru akomeshigenda atigisa ibitangaza amakuru gibitanga kwa nyeni kuri amasaha n'ubundi yo kuri no munsi wa tariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri 2024 n'ubundi nakomeshwe ndagaruka ku makuru ya kasamo twendetse n'intambara ikomeye cyane ikomeshwe nda ibera ku burasirazwa bw'igucya Kongo, ariko akaba ari intambara ikomeshwe nda ikurura umwuka mubi cyane hagati y'ibihugu byombi n'ubundi ndavuga igucya Rwanda igucya Kongo ndetse n'igucya abaturanye cy'abarundi kugeza amagingo ari ngaba navuga ko ibintu byamaze guhindura isura mw'abantu mwene nyuma yuko n'ubundi inyeshyamba zo mutwa M23 navuga ko zamaze kuba zakora ishyano rikomeye cyane ni ku munsi wejo ubwo n'ubundi mwamaze kuba mwamenya amakuru y'ibibombe bigera muri bibiri inyeshyamba z'umutwe wa M23 zateye ku bifaru by'izingabo zo muryango wa Sadc ndetse n'ingabo z'ubucya Kongo FARDC ibifaru gato bishwanyagurika ndetse akaburamo n'ubuzima bw'abasirikare benshi cyane bo muri uyu muryango wa Sadc ndetse kwiza magingo bikaba bitangazwa ko hari n'abaturage bamaze kuba baburira ubuzima muri ibibiri muri ibi bibombe bibiri byamaze kuba byatetswa n'inyeshyamba z'umutwe wa M23 kiza magingo ariko kende gikurikiraho nyuma yuko ibindi bibaye ngira ngo murabizi ko hahise hakurikiraho inama y'igitaraganya n'ubundi aje kuba yahuza abayobozi bagera kuri batatu b'ingabo z'ibihugu n'ubundi zikomeshwe n'ubundi zirwanira kwa buri butaka zihangana cyangwa se zifasha leta ya Kongo mu guhangana no mutwe w'inyeshyamba aho n'ubundi abayobozi cyangwa se ababagaba bakuru b'ingabo bizi bihugu barimo umugaba mukuru w'ingabo z'Urundi umugaba mukuru w'ingabo zo muryango wa Sadc ndetse hakazamo n'umugaba mukuru w'izingabo z'ubucya Kongo FARDC ni mu nama y'igitaraganya n'ubundi abiri yihari ya mugi wa Goma nyuma yuko n'ubundi ibi bibombe byari bimaze kwa n'ubundi byaturitsa ibi bifaru by'intambara bikaza kurangira n'ubundi bibaye ubushwanya guze gusa za magingo rero icyaje kuba cyakurikira cyangwa se imwe mu myanzuro yavuye muri iyi nama ni imyanzuro n'ubundi yaje kuba yagaragara ko ikakaye cyane dore ko ari imyanzuro igiye kuba n'ubundi cyangwa se komishida igaragaza ko n'ubundi ari intambara noneho igiye kuba yatangira mu buryo bweruye hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Kongo. Iza magingo ya amakuru arimo kugenda agera ku kinyamakuru cyacu avuga ko izi ngabo zo muryango wa Sadc nyuma yuko n'ubundi zari zifite ibitwaro karundura byari biri hariya mu mugi wa Goma bitangazwa ko rero kugeza magingo ya ibi bitwaro byatangira n'ubundi byoherezwa hariya ku mupaka uzwa petite barriere si bitwara gusa kandi kuko bivugwa ko hari n'amabatayo menshi cyane y'abasirikare mu muryango wa Sadc by'umwihariko n'abakomando ngo kabuhariwe mu kurwana intambara karundura bakomeje kugira n'ubundi boherezwa kuri uriya mupaka. Ibindi biro bikomeshwa n'ubundi bituma abantu benshi batekereza ko n'ubundi ari muri ya gahunda ikomeye cyane Kisekedi yamaze kuba yatangaza ko agomba kuzatangiza intambara ikomeye cyane ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda aho n'ubundi yatangaje ko kugeza magingo cyagiye kuba yakora n'ubundi hari gutangiza intambara ku gice cy'u Rwanda nyuma yuko n'ubundi akomeshwenda agishinja kuba ari cyo gifasha umutwe wa M23 ndetse kugeza magingo yaho akaba atakicyemera ko uyu mutwe wa M23 muterwa inkunga na leta y'u Rwanda kahubwo n'ubundi ari ingabo z'u Rwanda RDF zonyine zirwana muri umutwe wa M23 cyangwa se zirwana ku butaka bw'igihugu Kongo ariko ngo zikitwikira iki gikoresho ngo cyitwa inyeshyamba cyangwa se umutwe wa M23. Ibi ngibi bikomeshwa n'ubundi biba ikibazo gikomeye cyane nyuma yuko inyeshyamba z'umutwe wa M23 zikomeshwa kugera n'ubundi zigaragaza imbaraga zidasanzwe ku rugamba zikomeshwa kugera n'ubundi zikubita inshuro izingabo z'ubucya Kongo FARDC ndetse yewe bikaza kuba ikibazo gikomeye cyane nyuma yuko leta ya Kongo yari yizeye ko izingabo z'umuryango wa Sadc mu gihe cyose zaba zigeze ku butaka bw'igihugu Kongo n'ubundi umwuka cyangwa se intambara yo kubutaka bw'igihugu Kongo ihanganishije izi nyeshyamba ndetse n'ingabo z'igihugu Kongo FARDC igomba kuzahita ishyirwaho akadomo ariko kwiza amagingo ya ibyo leta ya Kongo yatekerezaga bikomeshwa na bibangaho n'ubundi ari ukurota ku manwa kuko izi nyeshyamba zikomeshwa n'ubundi zigaragaza ibikorwa bidasanzwe ndetse zikerekana ko ari ingabo cyangwa se ari abasirikare bafite imyitozo ihagije mu bya gisirikare. Ibi kandi bikomeshwa na bituma Kisekedi akomeza kugenda n'ubundi ashaka amaboko mu bindi bigo bigiye bitandukanye aho kugeza magingo ya n'ubundi
akomeshigenda asaba ibihugu by'amahanga kuba byafatira igihugu cy'u Rwanda ibihano bikomeye cyane nyuma y'uko nubundi arushinja kuba ngo rufasha uyu mutwe wa M23 nyamara ibingibi komishano nundi bituma abazungu bo bavuga ko Kisekedi atagomba gukomeza kugenda nubundi ashinja u Rwanda kuba rufasha uyu mutwe wa M23 ndetse kandi bikaba byanamaganiwe kure n'ikigo cya Uganda nacyo cyatangaje ko kitishimiye ibyo leta yakomeshigenda itangaza ko u Rwanda ari rwo rurimo kugenda rurwana intambara ku butaka bw'igihugu cyabo. Ni byaje none kuba n'ubundi byaza kuba byashimangirwa na Lieutenant Colonel cyangwa se n'umuvugizi wungirije ingabo z'u Rwanda ariwe Lieutenant Colonel Moyize Kabera waje kuba n'ubundi yatangaza ko kugeza magingwa n'ubundi umunyarwanda atagomba kuba yahangayikishwa n'ikibazo cy'umutekano mukiya cyane ngo kuko ingabo z'u Rwanda RDF n'ubundi ziri maso ndetse ko ziteguye kuba zasubiza igitero icyaricyo cyose inyuma leta ya Kongo yashaka kuba yatangiza ku gihugu cy'u Rwanda. Ibi ngibi kandi bikaba bikomishonari n'ubundi bikurikirwa no kuba n'ubundi hari ibitwaro cyangwa se hari intwaro kabuhariwe ingabo z'igihugu cy'u Rwanda RDF ndetse na guverinoma y'u Rwanda baherutse kuba batangaza ko byamaze kuba n'ubundi byagurwa. Ni ibitwaro kirimbuzi bifite ubushobozi bwo kumira izindi ndetse bikaba bifite n'ubushobozi bwo guhanura indege z'intambara leta ya Kongo ihora iririmba ko arizo izifashisha igaba ibitero bikomeye cyane kuri leta y'u Rwanda. Aho nubundi harimo izi ndege za Sukiyo 25 ndetse n'izi ndege za CH-4 ni indege nubundi zisangwe zizwi kuba nubundi zaminjira urufa rw'amasasu ariko leta y'u Rwanda nayo ikaba yaramaze kuba nubundi yagaragaza ko ifite ubwirinzi ku buryo nubundi izi ndege zizwi kugenda zikwepa ibisasu izo magingwa nubundi mu gihe cyose ngo zahirahira zigashaka kuba nubundi zavogera ikirere cy'u Rwanda cyangwa se zikinjira ikirere cy'u Rwanda ngo zihungabanye umutekano. Nubundi gahunda ihari ari imwe yo kuba nubundi bagomba kuba bahita bazihanura hasi zikagwa ku butaka butoshye cyangwa se zanapfutse amababa. Ibingibi rero bikomeshwe na bituma ku butaka bw'igihugu cya Kongo n'ubundi ibingibi bisa naho bikomeshwe ndabikoma mu nkokora uyu Perezida Felix Antoine Tshisekedi ndetse unaherutse kuba yatangaza ko kwiza magingwa ya nabiganiro cyangwa se nabiganiro yifuza kuba yagirana no zinyeshyamba zunze kuba M23 kahubwo ibiganiro yifuza kuba yabigirana n'umukuru w'u Rwanda ariwe nyakubahwa Perezida Paul Kagame inyeshyamba zunze kuba M23 nyuma yuko nubundi zumvishe ko Tshisekedi agitsimbaraye ku kuba bagirana ibiganiro bigamije kuba byahosha iyi ntambara ndetse bigashyira n'akadoma kuri iyi ntambara ikomeje kugenda ibera ku butaka bw'igihugu cya Kongo. Nazo zakomeje nubundi zikoresha imbaraga z'umurengera ngo zirebe ko nubundi zatanga isomo cyangwa se ikigwa ku butaka bwa kiriya gihugu cya Kongo maze leta ya Kongo ikemera kuba yashyira mu bikorwa ibyo irimo kugenda isabwa n'izi nyeshyamba z'umutwe wa M23. Nimbwe kugiza magingwa rero ku munsi w'ejo nubundi ubwimirwa wano yuburaga hari hashize imisi nubundi igera muri ibiri na mirwano cyangwa se nanambara irimo kugenda iba ku butaka bw'igihugu cya Kongo ariko guhera ku munsi w'ejo nubundi imirwano yongiye kuba ya yakugura ndetse bituma hanafatwa imyanzuro ikomeye cyane yaje kuba nubundi yafatwa n'aba bagaba bakuru b'ingabo z'igihugu cya zimuri ibihugu bya Sadc ndetse n'ingabo zo mu gihugu cy'u Burundi ndetse n'ingabo z'igihugu cya Kongo bamaze kuba nubundi bahurira mu mugi wa Goma nabwo kugeza magingwa ya byatangajwe ko wanizwe mu buryo budasanzwe n'inyeshyamba z'umutwe wa M23 ndetse bikanatanga kuko isaha ku isaha nubundi zishobora kuba nubundi zakigarurira uyu mugi wa Goma ndetse n'umugi wa Sake bihereranye dore ko imihanda shasha ndetse na Minova umuhanda Bukavu Goma nayo kwiza magingo n'ubundi ari imihanda nyegifunze ndetse by'umwihariko agace ka Mugunga kakaba gakomeshwe n'ubundi kariza abaturage b'ikigo cya Kongo kuko ari agace n'ubundi ngo kari gasanzwe gahana imbibi n'uyu mugi ya Goma ndetse ngo kakaba karaturukagamo ibyo kurya byinshi byatungaga abatuye muri uyu mugi ya Goma. Kugeza magingo rero abatuye mu mugi ya Goma bagatangaza ko bafite inzara nyinshi cyane ndetse ngo bakaba bafite